Igihe wazanije kwa gakanzu wanyu nkambara. Agakanzu. Agakanzu. Nkagaterekamo, nanjye nkajya gusura mukamana. Naki. Nanjye ibiboro by'idini, man, ubyigumanire viye. Naki. Nose wari wajyana iyo mvuga ngo ni hari za piramide zimeze gutyo ukuntu. Ejo bundi. Za piramide. Nzajya impaka. Nanjye ejo bundi nzajya muri Uvira yo mu Burundi, noneho nzajyayo noneho. Umva rero. Turebe. Umva rero, cyokora mwebwe nuko mwajya muri Kongo mukarwana na wa mutwe wananiranye. Ni umutwe. Ngumva rero, najya uzadusure muri gereza, tumwereke konseye wacu agukubita agatunya agace. Arashaka nzi ahantu. Ntabizi. Ntabwo nzi ahantu iri. Mama kanza yivuye. Kandi mama yagiye mu kazi. Reka tumutegereze tube turi kuganira. Ariko mama arakwica. Ubwo se sitari zo ku ishuri zimeze? Buriya wowe ni ukubera wamenye ikiro. Umva, ku ishuri hasigaye harahiye. Hirwa asigaye afite chéri, Gitifu chéri na Ubwo se ko numva se byakazi? Urumva noneho mu ishuri ryacu, Yesu we, haza agakobwa gashaje, Shamara akisunga. Ko shami narinzi se katajya atereta, noneho yateretse utera? Shami yarakisunze, aragatereta. Ariko ako kana ni keza. Anita, oya, uri kuvuga Anita aje ejo bundi. Ni ntuzajya yitwa Soreye. Kare afite n'akazina keza. Njyewe kweli, ubwo ngubwo se njyewe? Ese ku byakunaniye? Nkamwe ni abajya mu minyururu, ni abapfuye. Yego nyine. Njyewe ntawe unapfuye. Umva rero nkubwire Ndi rero. muzima, mfite ubwenge bwanjye n'ibitekerezo byanjye. Ahubwo rero shawe wakana kanjye, ubwo niwe nutareka uburara, ukareka itabi, ukareka inzoga. Ukahashakira umugore. Uri umwana Rero muzima. Ukahashakira umugore. Ese umwana muzima bamushyira mu nzu akajyamo narire? Umva rero. Shakira umugore noneho rero. Umugore ni umugore wo gupfusha ubusa, wo kwandarika, nta kintu wamumarira. Uwo mugore wawe ushaka iki? Ntafite iwabo, azajya ajya kurya iwabo, nanjye njye hano mu rugo, njyewe na Gigi duhurire mu nzu turyame, ni uko nguko. Utamuhahira se? Muhahira se wabona hagera niba baramubyaye ngo umurere? Njyewe nawe waba uzamuhahira, ariko kuki mwumva byose byose ari njyewe? Ariko sa ufite ubwonko buzima cyangwa ubwonko bwanyu buratunamye? Eh? Ni gute wazana umwana warezwe, umwana yaza ukamwandarika? Uracyari kuvuga mu byose. Ndavuga. Umva rero. Rero, sawa mwana wanjye, ubwo burara uretse ugasubira mu ishuri, Ahubwo se ukiga, viye, ukamenya ubwenge. Banyine ngo urajya akantu kazima viye, man. Ndashaka gutangiza ikirego. Amasambu papa arayamaze. Arayamaze. Mudugu, ubona tuzabaho gute? Eh? Simbizi nanjye. Aza akagera ejo bundi niyo kwa Mukamana ayiri, none niyo kwa Ferediyana yayigurishije. Iriya ngegera musaza tuzayigenza gute? Kuko mudugu wanjye ndikiye ikirego, nkajya ajya kurega ku karere. Ikirego cyo kucyandika ni imbere. Ahubwo ari akantu navumbuye, usanga ko tujya kubinigaza. Ariko se? Tujya kubiniga se viye? Ariko- Ubu ni ubundi bajya mu idini, yumvise mu idini tugomba kuba mu tunikora, Ariko se? tunakora imirimo myiza inashimwe n'Imana n'Uwiteka n'abandi bantu. Twaganiriye, ariko rero Twaganiriye. Ariko rero ni ka gatelefoni gusa ni wakamaye. Ahubwo Wakamaye. Ahubwo twaganiriye nibagirwa kukuguha ngo nawe ubwo unyweho ku kasangirifu. Ariko nawe avuye hano. Avuye no gukora iki? Avuye hano ngo kubarega. Iyo mpamusanga mba mpamwica. Ngo mwororeye icyuzi mu nzu cy'amafi, mwororeyemo imbwa, mwororeyemo. Aho ko noneho turashize, mu nzu bororeyemo ibyo bintu. Nose. Papa ariko noneho yaracanganyukiwe burundu. Bajya bavuga ngo anywa urumogi nkabipinga, none koko rwaramwishe. Umuhaho nyine. Inde nk'urumogi? Njyewe? Umuha. Agaragaragaragaraga nohereza Nanavuga ko nk'urumogi nubahiriza rwinshi amategeko. rwakwishe. Leta ntabwo ibyemera. Leta ibyo bintu Yaranabwira ngo rwarakwishe, rwaragusagutse. Erega papa yarasaze, papa ntabwo muzi mudugu. Aza akaza nijoro n'agacuma kugwarwa ngo ni abasilamu, akaza yivuga ngo avuye kwisurira Ngo mudugu. Mwamuraje hanze. Ibyo yivugaga se Ubwo mwese muri ibicucu. Ibyo yivugaga, ibyo Avuye yivugaga hano, sinabyumva. Avuye hano avuga ati ndyamana n'abahungu, nawe uraje uravuze ati ndyamana na so, iso murira hehe nawe? Aza abyivuga. Ahubwo Aza njya ari numva. kwivuga ngo mudugudu mwiza, mudugudu mwiza urakarama. Yikoreye amacupa. Kuriya musaza yasize mudugu, menya gukunda. Njyewe icyo nshaka ni agatelefone kanjye ariko usanga kuko kweri nk'umusaza. Nk'umusaza wanjye nyine. Wakubyaye koko ku gatelefone. Sasa babwiye ko Koko. Mudugudu musigaye mubicanga ukuntu nyine bagomba kubitari babidanje. Ibi. Agasange gashaka karakora muri quartier pe, babarera muze, babarera pe, babarera ahubwo kaza nguhembe kuna wisubiyeho cya kintu cyangwa cyaguciye umugongo. Reka vie, ndashaka kunywaho. Ibyo bintu ni ibiki koko kweri? Agasange refe vie. Ibyo bintu bipfunyitse mu gashashi. Agasange refe karakora vie. Ukinaga football uriya mwana asanga ibyo yakurikiye, uzabaze mama wawe ukiri mutoya nakinaga football mu gace nari ntuyemo, bari banzi nkabimenya. Wasanga ari wowe azakurikiza. Yewe, ibyo yakurikije ntabwo azakurikiza, ubwo zobona utuntu yicengesha. Arabizi. Ntaho bihera. None se ariko ndi kumva naniwe nta n'uzirimo na fanta mwaba mwashyize muri firigo murunzaniye, cyangwa ntabwo mwongeye Baheruka ku kugira ute? Kugura nyine ibintu byo muri firigo, ariko mama yari yavuze ko araza kuza kujya kubireba nava gusenga nimugoroba. Burya hari umukozi nabwiye ngo mu gihe bishize aba azaba ari ready ngo ahita yongera gutera muri firigo. Ashobora kuba yaribagiwe. Ashaka gufata hose, ubona aka gasange refe gafashe no mu idini barakuvana cyangwa se umuntu uyu nguyu. Subhana wa taala. Subhana wa taala, subhana wa taala ibiki? Subhana wa taala. Wa taala se ayoboye Burkina Faso wana. Burkina Faso niyo hano uyu nguyu iyoboye wana vya Jesus Christ za subhana wa taala, ibyo byigumanira wana. Ata wa taala ayoboye Burkina Faso, ibyo bihugu byo muri Nigeria. Ibyo bintu koko ni ibiki? Niko buduni, ibyo bintu usigaye unywa ni ibiki? Ntabwo nitwa Budunyuri, nitwa Gaca. Ndetse. Wagenge yo yo. Umva reka bya ni igisore. Umva rero. Wagenge yo. Agatelefone. Agatelefone. Ah baba. Kame kame kame. Azabazira mudugudu. Wa mwana wanjye we, ku gatelefone kame. Na mudugudu na Tuganiriye neza. Ah ngumugo tuga. Kame kame kame, nigendere. Cyokora wa mwana wanjye we, njyewe. Mama Roda kayira kaya kurwera. Tekereza rwose. Rwose bundi cyane. Ko kweri. Aho jiji wacu. Inda yakubyaye iyiba yaravuyemo nkamenya yuko yavuyemo koko. Bavuga wagengesi gaca. Eh, utunyuri wawe. Aho se vie. Ubundi bajya bavuga ngo Ndabyanze, ndabyanze, ndabyanze. Niko abana koko. Aha, ibintu ni ibintu rero muze. Umva rero. Uri wewe cyacu tugasangirwa agatelefone kawe. Ubundi muze, ese wajya uza ukikora n'ubundi mu jana w'iki gihe utuye umubogari, none utuvuga ati nanjye mbaye pop man, pop vie. Sikuru byaba ari were. Noneho ku buryo uzayishyura kwa mudugudu wumvise ka gasangirife kaka apana amasegonda, akira wa kintu, akira wikora ariko gasangirife. Wazahindutse ko reba ibintu Nasi nzaneka esase basi se. Nazandara. Nyine sumva nyine. Nazandara. Sumva vera ko nyine yirukaniza abantu bose nyine na za kamana zo kumihanda n'iki n'iki nyine. Uwakira cyangwa zane kakore. Zane kakore. Kakori. Kakori Kakori. ngo kakandi ko baduteza inkweto. Ujya ucika kurogo. Kandi se Barbara akanywa. Oya, ntabyo kunywa viye wakina, ariko wajya umenya ibintu bya serenge z'iyi minsi wakina ku mihanda. Nyine uva wicare nyine. Ubwo se wanze kunywaho, ariko nanjye agatelefone ntabwo ndi buguhe. Uzi ukuntu bimeze rero. Kakore uragafata, wumvise? Iyo umaze umvise nyine mbanza ngo ase wajya ureka nkakurabura, ariko wakisaza we n'ubundi n'iki n'iki. Jiji. N'ubundi namenyereye gutukwa, menyera inkoni zanyu. Tugiye kubanza turepeta akaririmbo sasa rero, wumvise? Ubundi iyo bavuze ngo akayira kajya ku rwina ntikazasibangane. Akayira sinakamerewe. Ni ka kayira suzi ko kera mwateraga gucukura gucukura nyine. Noneho mbona wakintu iyo umaze kwikora gake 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 gake, ubona n'ukuntu karirimba. Ndi ikintu cyaha uranuka ngo ndi ikintu nk'umwana nabyaye sanga wakintu. Dore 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 mani, iyo ni sirege y'ubu ngubu, turi abajenjeri cyangwa abanyukarikiramu. Umva rero shaha. Viye, vana amaboko aya, vana amaboko aya, vana amaboko viye aya. Umva se. Aya muri genge namo Umva se. muri Kera umwana yubahaga umubyeyi. Kera pasiteri niyo yagakubitaga na padiri, ese ubwo nagakubita arabyibagiwe viye. Kuko kweri umwana uzabyara urumva. Azaba ari genge. Azaba gute? Azamera azasumbiwa kuri bobu bati yo. Maze uzamwigiza imico myiza. Abo ni mwebwe imico reka nayikuye kuri wowe. Kuri njyewe se gute? Natanywa akakara azagusimbura kwa cayimani. Niko. Ikindi gihe wafashe ugafataho gusa agafone kawe. Njyewe. Yego, ubundi aka kantu nagafasha nyine, wumvise? Na pasiteri na shehe ashara bati umuntu n'uyu nguyu ibiporo bigiye kugenda neza none. Ese ubundi viye, umva ariko, umva ariko, umva ariko, hari igikorwa nabonye, wumvise? Mbasa nyine viye asa nyine ikibazo cyawe ni icyo ngicyo mani, mba shaka kurabura izunguka ukagira ibintu bya kamanayo mani. Agahinda ni keza. Kweri koko ibyana nabyaye birazangirira bikabikogi. Warabyaye ntabwo waratubyaye, ntabwo watworoye. Sasa se. Ntabwo wagize gute, ntabwo watubwaguye. Umva. Umva viye, gabanya za kabiri. Nababyaye saka yuko muzamo umusaruro, none muranguza bimeze gute koko? Urumva? Urumva? Nari Mani viye, fata wakisaza ziboro utari amafaranga iguraho, amafaranga iguraho anyuze ukaranga noneho ukavuga ngo ngunye neza kagafone ngo Kukweri ngo muraza. ugaca ngo kagafone kagafone ntabwo byakora. Kukweri muraza muraza. Ngo mva amaso ugendere, mva amaso ugende, ajya ajya ajya, haguruka.